warantumye umutayobewe, yantumye iwawe ngo kandi umuhishuke, wabigenza ate bafise amakenga yiyumvira kutakimukunda, ngo yaraje iwawe yakatari gake, akamwemwe kamusya kuramutsa uwakunda, yaba kihageze bakamuhinda ngo sihuri akagenda marama, wasigaye yumva bivugira kutacere k'umuntu aba yabaye, yoba ariyo mpamvu utakimuronga, none bite utarabimumenyesha? Inshuti bakunzi ba KTV, turabashuhuje kandi turizera ko mumeze neza aho muherereye hose. Ubu rero tukaba tugiye kwinjira mu kiganiro cy'uyu mugoroba, tukaba turi kumwe n'abatumirwa mumenyereye cyane. Ubu ndi kumwe n'abatumirwa, ndi kumwe na Ambassadeur Ndagijimana Jean Marie Vianney, ndi kumwe na Bwana Nsengiyumva Celestine. Nabangira ngo mpere kuri Ambassadeur Jean Marie Vianney musabe abasuhuze kugira ngo dukomeze ikiganiro. Bwana Ambassadeur, ijambo ni ryanyu. Murakoze cyane muvandimwe Senga, ndakuramukije nkaramutsa n'umutumirwa wundi duhuriye muri iki kiganiro, ariko cyane cyane nkanasuhuza abakunzi ba radio televiziyo Bwakeye nkunda gukurikira bahaya. Murakoze cyane. Reka rero tusabe mugenzi wacu Bwana Celestine Nsengiyumva nawe asuhuza abadukurikiye, ijambo ni ryanyu. Ya nanjye ndabasuhuje mwembi ko muri babiri, kandi ndasuhuza n'abaduteze amatwi, mbifuriza ko tugirana ikiganiro cyiza no kungurana ibitekerezo ku bibazo biriho muri iki gihe. Murakoze. Murakoze cyane. Iki kiganiro tugiye kukigira ku mwanya wihariye, tugiye kukigira mu mwanya wa ukurikira inama yahuje ibihugu by'Uburaya na Afurika. Iyo nama rero ikaba isa nkaho yagize izindi ngamba nshyashya, dukurikije ibyavuyemo uko babitubwiye abari muri iyo nama. Izo ngamba z'ubutwererane kugeza mu mwaka wa 2030 bakaba basa nkaho bishimiye uko byagenze. Ariko mbere yuko twinjira muri iki kiganiro, nagira ngo mbasabe mu gihe cyo muvuga ku myitwarire y'Abanyarwanda n'Abanyekongo bareberaga iyo nama hanze. Abanyarwanda barimo gutakamba nyine batera hejuru bavuga ati ntabwo twishimira ukuntu ibihugu mwakira Perezida Kagame w'umwicanyi, mukamuha tapi rouge, mukibagirwa ukuntu abangamira uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Abanyekongo nabo bavuga bati ntabwo twishimira ukuntu mwakira umuntu wishe Abanyekongo akaba nakomeje no gusahura umutungo wa Kongo. Ibyo bintu byabayemo akaduruvayo, Abanyekongo baza kusakirana n'Abanyarwanda, barwanye si kurwana yenda sinzi ko umuntu ariko yavuga, ariko byagaragaye ko Abanyekongo birukanye Abanyarwanda, ariko ndavuga Abanyarwanda bari ku ruhande rwa Perezida Kagame bakoraga imyigaragambyo. Nagira ngo rero nkamwe Ndagijimana Jean Marie Vianney Ambassadeur, mwabikurikirana muri ibi hafi yabyo, mutubwire niba kiriya gikorwa cy'Abanyekongo cyari gifite ishingiro cyangwa se cyararengereye. Mukibona gute kiriya gikorwa cyo kuba barirukanye Abanyarwanda bita bakorabo, ni ukuvuga bariya mu Kinyarwanda twari tumenyereye kwita intore? Beta bango, beta! Beta bango! Beta! Beta barwande!
Jeffrey. Ainda kamabe. Babeti barwande bomola. Ainda kamabe. Tandi wasali Rwanda wa. Rwanda. Tandi wasali. Mususu bangi babeta. Babeta No! Mwabonye mute Ambasaderi Ndabagijimana Jean-Marie Vianney. Urakoze, icyo kibazo ni ikibazo koko gifite ishingiro kandi cyumvikana ku muntu usanzwe akurikira imibanire hagati y'ibihugu. Hari aho turavuga imibanire hagati y'Abanyarwanda n'Abanyekongo muri rusange. Ntabwo rero nari muri ziriya manifestation, ariko icyo nahamya nuko nge bitantangaje kuko si ubwa mbere biba ni Paris n'igihe Kagame president yazaga muri 2011 niko byagenze. Barakubiswe rwose, abari bahagarariye icyo gihe zari zitaraba intore ndekeka bavuga gusa ko ari abantu bo muri FPR. Barakubiswe. Ngewe ubundi sinshyikira ibyo kurwana mu muhanda cyangwa icyo, ariko nyine tugomba kumenya ko umuntu ni umuntu. No muri Amerika bijya bibaho. Mwibuke cya gihe Washington, igihe le président Trump yagiraga ibibazo, abantu be barahagurutse bajya gusenya Kongere, niko navuga, hafi kuyisenya. Bajya kumenagura ibirahuri bakubita abantu. Ntabwo rero ari ingeso mbi cyangwa umuco mubi w'Abanyekongo, aho ubona akababaro ni frustration zishobora gutera mu bantu. Abantu bari bafite amahoro, abantu bitondaga bagahinduka nk'inyamaswa. Buriya rero abatari bazi uruhande rubi rwa diplomasi y'u Rwanda, aho diplomasi ya FPR na Paul Kagame itugejeje ni hariya kudukururira urwango mu baturanyi bacu, kubera ibyo bavuze ko Abanyarwanda, leta y'u Rwanda yamennye amaraso muri Kongo menshi cyane, imena amaraso muri Uganda. Buriya Abaganda nabo nuko batabona uko babigenza cyangwa batabona aho babikorera. Burya nabo hari benshi badakunda Abanyarwanda, uhereye kuba muri North bo mu majyaruguru ya Uganda. Ibyo ba Paul Kagame bakoze bakiri muri NRA burya ntabwo babyibagirwa. Tugomba kumenya rero ko iyo umuntu ariye arishyura. Abanyekongo ubundi twese batushyira hamwe bakavuga ko Abanyarwanda ba Rwanda ahubwo bateye imbere kuba batangiye kumenya ko hari Abanyarwanda badashyigikiye Paul Kagame, kubera ko ku gice cya kabiri bahuye n'Abanyarwanda basaba ubutabera, barasabana, bakora imyigaragambyo hamwe baririmba ubugome bwa leta y'u Rwanda bose hamwe. Niyo commentaire nakora, naho ubundi abiyita intore bashyigikiye
ikibi bashyigikiye ubugome bashyigikiye ubwicanyi bw'ingoma ya FPR bagomba kugenda aho bagiye hose bazi ko bashobora kuhagirira ibibazo. Mwibuke ibyabaye muri Kongo muri 1998 ndakeka Kinshasa, na nyuma yaho igihe Kabarebe yashaka gufata Kinshasa, hari abo bariye, hari abo bajugunye muri fleuve hari Kinshasa, ndetse hari n'abarundi bishwe bakeka ko ari abanyarwanda. Mfite umuntu w'inshuti w'umurundi bagize ikimuga, abanyekongo baramukubise pe ahinduka ikimuga. Ndamuramutsa kuko hari ubwo bambwira ko nkurikira bose, kubera ibintu leta y'u Rwanda ikora, kubera umubano mubi urimo ubugome, urimo ubunyamaswa n'ubwicanyi. Ibyo ngibyo abanyarwanda babimenye ko baduhahiye urwango, baragenda bagasaha umutungo w'abanyekongo bakabica. Muri icyo gihe bakaba bari kwemporuta urwango ku banyarwanda. Nicyo naba mvuze muri iki gihe. Bakoze. Urakoze Ambasaderi Jean Marie Vianney. Reka twumve niba mugenzi wacu Nsengiyumva nawe afite ikindi yakongeraho mbere yo gukomeza. Hari ibyo nakongeraho. Murakoze. Ibyo nakongeraho ni uko ibitero bya leta y'inkotanyi muri Kongo kuva muri 1996 ubu bavuga ko byahitanye abantu bari hagati ya 6 na 10. Ni ukuvuga ko tubishyize mu mibare ni imibare makabure, ubundi ntabwo twagombye kujya gufata bene iyo nzira, ariko ni ukuvuga ko ibitero by'u Rwanda bya leta y'u Rwanda muri Kongo byishe abantu ku by'inshuro 10 ariya mahano yabaye mu Rwanda bita jenoside. Nyuma y'ibyo ngibyo rero uzi ko habaye iriya mapping report ahantu inkotanyi zagiye zicira abantu zifatanyije na bariya barwanyi b'abanyekongo bitwaga AFDL, ahantu henshi cyane za force commune zirenga 100. Uzi ko leta y'u Rwanda ifatanyije na mpatsi ibihugu babangamiye iriya report, bakanga ko hajyaho nk'urukiko rwo kujya rusuzume ibyo byaha byabereye ko byaha byitwa ko ari violation du droit, ibyaha by'intambara, ibyaha by'abasinya. Ikindi ni uko iyo abategetsi bacu bavuga usanga ari nko gukoza urutoki mu jisho ry'abanyekongo. Uzi ko hambere ahangaha Kagame banza yari bivugiye i Paris, yavuze ko nta cyaha bakoze Kongo, ko nta na kimwe. Byababaje perezida wa Kongo, abura ukuntu yaba ari intege nke zabiteye simbizi, nta kintu yashubije kuri icyo kibazo. Yavuze ko ngo azabivugana na perezida Kagame. Ejo bundi nabwo numvise ukuntu perezida Kagame yavuze ko ashaka kuzajya gutera i Kongo, ashaka kujya kurwanya ngo abantu bamenasa, abantu bahigira u Rwanda, bashaka kuzatera u Rwanda. Ibyo bintu byose iyo bishyize hamwe bituma abanyekongo bakarakarira abanyarwanda bose, bakabashyira mu gatebo kamwe. Ariko ubu noneho koko nk'uko ambasaderi abivuze, abanyekongo batangiye kumva ko mu banyarwanda harimo ibice bibiri. Harimo igice cyagiriye amakuba kuri leta, igice kiyishyigikiye. Biriya rero bariya barwaniye mu mihanda i Buruseli, nkeka ko nta kindi cyabitera uretse nyine uwo mujinya baterwa n'imyitwarire ya perezida wacu witwa Kagame. Nicyo navuga kuri ibyo bibazo biri hagati ya diplomasi mbi y'u Rwanda. Hariho abasigaye bavuga ko ari ubushwanyi n'amahanga, aho kubyita ubushwanyi n'amahanga. Diplomasi y'igihugu cyacu ikwiye guhinduka radicalement, bagashaka ukuntu babana neza n'ibihugu bidukikije birimo Kongo. Nicyo nakongeraho ku byo ambasaderi yaravuze. Urakoze bwana Celestin Nsengiyumva, murakoze cyane. Reka rero twinjire mu kiganiro nyirizina.
ndetse tuhere n'aho ngaho kuri iyo diplomasi muri iyi nama yashojwe ku itariki ya 18 Buruseli ku cyicaro cy'umuryango w'ubumwe bw'uburayi. Abaperezida ba Afurika bagiye muri iyo nama bakunze kugaragara baganira hagati yabo, abantu bagiye bababona kubera za video twagiye tubona nyine. Ariko ikirimo gutangaza abantu nuko Perezida Kagame ntiyabonetse inshuro nyinshi. Abantu baribaza bati se Perezida Kagame, abantu bazi ko yavuga ko akunda high table, byaba byaragenze gute ku buryo muri iyi nama atagaragaye cyane? Muribuka ko abaperezida bajya gukora ukabona barimo kuganira bacatinga batera ibipara, ariko nta muntu wambwira uwo Perezida Kagame yateranye nawe igipara, kereka niba nararebye nabi. Icyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri, mu Rwanda bari baravuze ko babonye uburenganzira ndetse n'ubufasha bwo kuzakora imiti n'inkingo zirimo COVID-19, zirimo za malariya. Ariko icyatangaje ni uko Perezida Macky Sall wa Senegal asubiza ibibazo by'abanyamakuru avuga ijambo, yavuze ibihugu 6 u Rwanda rutarimo rwabonye ubwo burenganzira bwo gukora iyo miti. Nkaba rero nibaza niba hari ikintu kigenda kidafututse kidasobanutse, niba hari ikintu mwamuzi cyaba cyemeza ko mu Rwanda bazakora iyo miti ariko bakaba batarabonye financement, cyangwa se niba koko bigaragara ko u Rwanda batarishyize ku rutonde rw'ibihugu bizakora izo nkingo. Ndagira ngo wenda mpere kuri Bwana Nsengiyumva twumve niba hari ikintu wabonye kuri iyo myitwarire ya Perezida Kagame, hanyuma n'ibyo bavuze kubyerekeye ibihugu bizakora izo nkingo. Senga, nakubwira ko leta ngubu ipfa gusimbukira ku bintu batazi n'ibyo bavuga ibyo ari byo. Kugira ngo ukore izina yo gukora inkingo ukeneye ibintu byinshi cyane u Rwanda rudafite. Ibyo bintu harimo les hommes de science. Mu Rwanda ngo ibyo bakora ni ukubaha ubumenyi ngiro. Ubumenyi ngiro no kuvuga ngo ni connaissance de base, Rwanda aricyo bivuga. Hakenewe des experts, des biologistes, des chimistes, des physiciens, abantu bazobereye muri science benshi bahagije bo kugira ngo babe wabashyira muri n'abashimiste, les biochimistes, wabashyira muri izo za filiere zose zo gukora izo nkingo zigiye zitandukanye. Ikindi nuko wakenera un financement iremereye, donc ntabwo ari ressources du Rwanda ntabwo zatuma iyo factory yubakwa igakorwa, donc cyane cyane yaba ari factory ifite ikora ibintu bigenewe ibindi bihugu birenze hakurya y'u Rwanda. Ibyo bintu iyo financement ntishobora kuboneka. Burya kugira ngo financement ziboneke les financiers babanza kureba yaba ahantu hari stabilité politique, économique et juridique. Babonye ko nko muri amezi ashize mu Rwanda habaye imanza z'agahamunwa zerekana neza ko baca imanza uko bashatse. Nk'umuntu wazana amafaranga ye aje kwemera muri iriya factory ku mpamvu iyi iyo ari yo yose, yabijyana mu rukiko nk'uko baciye barimo guca ziriya manza. Ni ibintu bidatanga icyizere. Ikindi nakubwira nuko en plus iyo la stabilité de la justice, la stabilité politique, nuko mu Rwanda bibaza ko guhora Kagame arangiza manda ze bakabiseke bakamusubizaho, bibaza ko ari ibyo bintu ari stabilité politique, alors ko mu by'ukuri ari instabilité politique. Stabilité politique igaragara hanze iyo habaye ibintu byo guhanganya ubutegetsi, habaye amatora meza yanyuze mu mucyo, hanyuma ubutegetsi bugahererekanwa mu mahoro. Iyo ngiyo niyo stabilité politique. Stabilité politique ntabwo ari umutegetsi uhoraho imyaka ingana kuriya. Biriya byerekana justement ko igihugu kiri muri instabilité politique. Nta muntu uzi uko bizagenda Kagame aramutse agize ikimubaho icyo ari cyo cyose, indwara umuntu nk'abandi yarwara,
accident iriya ndege ishobora guhanuka indege inkuba ikayikubita igahanuka nta muntu ukuntu byagenda uriya mugabo atakibashije kuyobora u Rwanda. Ni ukuvuga ko ufite amamiliyoni y'amadolari ashaka kwinvesita muri iriya venture yo gukora imiti, aravuga ati se aramutse atakiriho byagenda biti. Uriya mugabo akagira amakuba ayo yose nkayo umuntu wese byagenda. No, u Rwanda ntabwo rwujuje bisabwa kugira ngo rube rwajya ku rutonde rw'ibihugu bitere cyo gukorerwamo iriya miti, ko aricyo cyatumye u Rwanda rutaza kuri iriya rutonde. Nicyo naba mvuze kuri icyo kibazo. nawe ubu wari mukwihebura agira ngo ntakikubona, musubirize umutima mu nda, ntakirya ntakiryama, amaganya n'ayari mu kumwica. Icara hasi wiyumvire, wibuke ca kiyago canyu, ntukajanwe n'imiyaga ngo habe wiyanisha uwawe. Urukundo ruruta amarongo, yenda ntabwo utubwiye icyerekeye kuba yataragaragaye cyane. Hari impamvu bibona zabiteye kuba ataragaragaye hamwe n'abandi ba perezida. Hagiye haboneka uduce yagiye agaragayemo, ariko ubundi ukabona nta umuntu yavuga ko ari ajenda yabiteye. Ntabwo nabihamye. Ubundi iyo abakuru b'ibihugu bahuriye mu nama nka ziriya bakunda kugira, babyita ko ari les entretiens bilatéraux, bakaganira, hari n'ibibazo bashobora kubona umuti muri iriya cadre multilatéral, ariko bakabikora sur le plan bilatéral hagati y'umuperezida n'undi. Perezida wacu banza baratangiye kumenya uwo ari we. Ubundi yajyaga kwiyita ko ari umupanafricaniste, ariko ubu byagaragaye ko ari ukubeshya. Nta mupanafricaniste witwara kuriya. Ikindi ijya kurisha, ntabwo wavuga ko umupanafricaniste uhonyora abaturage bawe, kandi barabizi. Ufite ubutabera bumeze nk'uriya, bose barabizi. Ufite amasinde na la communauté internationale n'ibihugu by'ibihangange nka Amerika, Ububiligi, kubera nka Kaya Rusesabagina n'urugero. Ibyo bintu byose barabizi. Buriya hariho ababa bifuza kumwitaza. Rero izo za entretiens bilatéraux zibe, abantu bagerayo, noneho abantu bo muri za protocole bakajya nabo ba protocole b'ibyo bihugu, kubera ko ni diplomasi yo mu rwego rwo hejuru. Nk'uko agakontakta nka Côte d'Ivoire bakamusubiza ko calendrier du président ivoirien ari très chargé, ko babona umwanya. Ntabwo bavuga ngo icyatumye rero nta kintu twumvise ko bonanye n'abagenzi be bari muri iriya nama. Byaba biterwa n'uko bashobora kuba batse za audience ntiziboneke, le calendrier chargé, ariko mu by'ukuri kudashaka kwicarana nabo. Ubanza ari aho tugeze ahantu habi. Nicyo nakubwiraga ko diplomasi y'igihugu ikwiye kuvugurura de fond en comble. Nta gihugu kifuza kubaho gisa n'ikiri mu kato, kandi aricyo kibyiteye. Sinzi ambasaderi Ndagijimana wenda urakoze bwana Celestin. Reka ambasaderi Ndagijimana wenda akuzuze rwose. Ijambo ni iryanyu bwana ambasaderi. Ndumva Celestin Nsengiyumva byose abaye nk'ubivuga, nanjye natekerezaga nk'ibyo avuze. Nakongeraho utuntu nka tubiri dutatu
buriya perezida Paul Kagame nubwo mubona azamura ijosi akavuga ngo akunda kujya kuri high table, ariko ajya kuri high table yari wenyine cyangwa se ari umuntu wamutumiye nyine akakigaragaza. Ntabwo akunda burya multilateralisme, ntabwo aba ari à l'aise. Ashaka kubonana n'umuntu akamwifatira akamubeshya ibyo amubeshya ari bombi, ariko yo ibihugu biteranye kuriya, abayobozi b'ibihugu bagaterana ari mirongo ingahe cyangwa magana angahe, ahinduka muto cyane cyane ko nkuko Celestine amaze kubivuga abantu baramumenye. Urabona aje i Buruseli amaze kwiyenza kuri Kongo, avuga ko azatera Kongo. Burya ntukeke ko abayobozi b'ibihugu byo mu mahanga ntabwo ari ibiragi, barabyumva byose, barabikurikira byose, babona za raporo zose. Ni ukuvuga rero ko n'ubundi basanga bazi ko ari gashoza ntambara, ko ari umwicanyi, ariko noneho baravuga bati dore yaje kandi twe tugiye dushaka kubaka umuryango uhuje ubumwe bwa Afurika n'ubumwe bw'Uburayi, tugahurira mu kivandimwe kugira ngo turebe ko twakubaka ubumwe. Nibyo biri muri declaration ya nyuma basohoye basinye. Baravuga bati turashaka kubera impamvu izi n'izi, dore icyo twimirije imbere ni iki, kubera ko turi abaturanyi. Aho hantu abanyaburayi bamaze kumenya ko abanyafurika ari abaturanyi, ntabwo bakiri babandi bakoronijwe kera gusa. Baravuga bati rwose nitwe tubegereye, twarananywanye, abaturage bacu n'abanyu baraziranye, impamvu nyinshi, bati noneho nimureke twubake ubumwe. Aho ngaho rero ntabwo Paul Kagame washaka kugira ngo aze yifatire perezida Macron ibyo amubeshya bimubeshye, yifatire premier ministre w'Umubirigi, ariko ntakunda multilateralisme. Niyo yivuyemo cyangwa akaza mu nama nkariya, aragenda akinyabya akajya kureba umwe asubira inyuma, asa anushaka gusenya ibyo bemeje mu nama rusange. Ibyo rwose ni ibintu bizwi, arabikora, niyo strategy. Ikindi nuko mvuze ku byerekeye iriya miti za vaccine bashaka gukora muri Afurika, ntabwo ari umutako. Barashaka kubaka za usine zikora izo nkingiro kugira ngo imiti izasaranganywe hagati y'Abanyafurika. Ufashe rero liste y'ibihugu bemeje, uretse ko nge sinavuga ko u Rwanda rutemejwe, ntabwo sindabona icyemezo kidakuka, ariko ntabwo baruvuze. Kandi nyamara mwibuke ko perezida Macron yari yavuze u Rwanda nicyo gihugu yavuze nka gatatu muri discours ye cyonyine. Hari n'ibindi buriya byabaye, biriya byo gushaka gufinansa igisirikare cy'u Rwanda ngo kijye mu mwanya w'Abafaransa muri Central Africa, muri Mozambique, kujya kwigisha abasirikare b'Abanyafurika, aho Abafaransa babikoraga ngo bagasimburwa n'Abanyarwanda. Buriya abandi Abanyafurika nabo baravuga bati ibi ni ibiki koko? Ya muntu tuzi ko ari umwicanyi, umuntu utera abaturanyi be ba Kongo, kandi Kongo buriya iragenda isesera bikomeye cyane muri East African Community. Nubwo abantu batayibona baraturatuka twese tukavuga ko Tshisekedi nta cyazi n'ibiki, ariko hari diplomasi iri gukorwa ikomeye cyane muri Kongo, agaca hejuru y'u Rwanda akagera Uganda, ajya muri Kenya, akicira hariya ajya muri Tanzania cyangwa ajya muri Zambia. Kagame buriya biramushegesha. Ni ukuvuga ko rero abafata ibyemezo bagira bakavuga batari ko se iriya miti izakorerwa mu gihugu gifungiranye, igihugu kidasabana n'ibindi bihugu. Bakavuga bati Nigeria niyo leader muri Afrique de l'Ouest, Tunisia muri Afrique du Nord, South Africa mu majyepfo muri SADC. Buriya we ntabwo ashaka kubana na bagenzi be. Kuki bagomba kumuha imishinga isangiwe na bose kandi badashaka kubana na bose?
icyo ni ikintu gikomeye burya Macron ashobora gushaka kumushyigikira ariko abanyafurika bafite ijambo nabo baragenda bakavuga bati abo muri West baravuga bati okay twebwe turashaka ko bikorerwa muri iki gihugu bafashe bibiri Nigeria na Senegal abahari iwacu rero no muri South bakavuga bati turashaka aho twakwisanga twaba twasaranganya naho uriya yaratunaniye yigize mbese yari igometse nkeka ko iyo mpamvu ari impamvu ishobora gusobanuka kandi nanone nk'uko mugenzi wanjye yabivuze u Rwanda rufite ibibazo bikomeye cyane ndababwiye ko umunsi imipaka ya Kongo yafunze n'icyumweru kimwe cyangwa ibyumweru bibiri u Rwanda ntirubashe gusahura amabuye y'agaciro muri Kongo ekonomi y'u Rwanda izahagarara budget y'u Rwanda ntizaboneka muzi ko basanzwe baca imisoro hirya no hino abaturage badafite amikoro bakishyura imisoro idahuje n'ubushobozi bwabo ariko noneho umunsi Kongo yagize ubushobozi bwo kwirwanaho u Rwanda ntirubashe kuza kwisahura u Rwanda ntabwo ruzabona amikoro yatuma rugera ekonomi yacu ntibishoboka none ufashe rero izine nk'iyo ngiyo ngo ugiye kuyishyira mu Rwanda izindi zine zatangiyeyo tuzi uko byagenze za Volkswagen zande abanyamahanga baba bareba ntabwo ari ukwanga u Rwanda ariko baravuga bati umushinga twashyira mu gihugu ni umushinga igihugu gifite ubushobozi bwo kwabsorba no kubyaza agaciro ku bwacyo no ku baturanyi kuko iriya ni imishinga y'akarere ntabwo ari umushinga w'u Rwanda vaccine no barashaka ahantu igihugu gishobora kubaka gufashwa kubaka kuko ntabwo ari u Rwanda ruzaba ruri kubyubaka ariko kandi rukemera no gufunguka ukamenya ko iyo izine ruzaba ruyisangiye n'ibindi bihugu byo mu karere ntabwo ari umutungo wayo nkeka ko ibyo bintu irakomeye u Rwanda igihe ruzaba rukomeza kugira umubano mubi ushotora abaturanyi buhoro buhoro Perezida Kagame n'ingoma ye bazagenda bagaragara kandi ku buryo bizabateza ibibazo bikomeye. Il n'est toujours pas aisé de parler le dernier. Donc au risque de répéter les autres, je dirais tout simplement que aussi bien sur la forme que sur le fond nous avions innové. La préparation a été participative, concertée et coordonnée. Et le déroulé également sur le plan méthodologique, contrairement à nos pratiques, où 55 États africains plus 27 Européens se mettant dans la même salle et débitant des discours, nous avions jugé utile d'éclater en 7 panels où Européens et Africains ont discuté profondément avec beaucoup de franchise, sans tabou. Je peux résumer les préoccupations en 2 catégories. Ce que j'appelle financement de la paix. Le financement de la paix ne veut pas dire seulement donner des armes ou envoyer des troupes en Afrique. C'est essentiellement consolider la gouvernance, la justice, l'administration. Financer le développement dans toutes ses dimensions, l'éducation, la santé, les infrastructures. Nous avons lancé depuis un peu plus de 2 ans la zone de libre-échange continentale, qui est l'un des plus grands marchés. L'Afrique fait quand même 30 millions de kilomètres carrés, 1,3 milliard d'habitants. Mais connecter les pays, connecter les différentes régions est un réel problème. Donc il y a un enclavement à l'intérieur du continent. Et pour pouvoir commercer, aller et venir, il faut nécessairement des infrastructures. L'une des priorités du continent, ce sont les infrastructures. L'une des priorités du continent, c'est l'énergie. Ça, ce sont des questions clés. L'Afrique, c'est quand même une population jeune à plus de 60%, qui a besoin de formation, notamment formation professionnelle. Cette jeunesse, aujourd'hui, même celle qui a des diplômes, n'a pas d'emploi. Et donc, elle est la proie facile. En même temps, vous savez que, malheureusement, le continent est devenu un lieu de prédilection aujourd'hui du terrorisme et de l'intégrisme violent. urakoze bwana ambasaderi Ndagijimana reka dukomeze tureba ibyakozwe muri iriya nama
muri iyo nama nk'uko nyine mwamaze kubyumva, umuyobozi wa Afurika yunze ubumwe Musa Faki aremeza ko hatewe intambwe ikomeye, ndetse akavuga ko kuri we umaze igihe ayobora uriya muryango yabona binyuranye n'inama, uko inama zajya zikorwa, ni ukuvuga hagati y'ubumwe bw'Uburaya na Afurika yunze ubumwe, arasanga haratewe intambwe. Iyo ntambwe yisobanuye neza, avuga ko igihe ibihugu 55 bya Afurika byazaga hamwe ni 27 by'Uburaya bakavuga amadisikuru bagatahira aho ngaho, ubu ngubu siko byagenze. Yavuze ko yasobanuye ko bagabanyijemo za panel zagiye ziga ikibazo ku kibazo. Ese koko mukurikije ibyo mwagiye mwumva byasohotse muri iriya nama, byaba bitanga icyizere ko noneho imikorere yahindutse, ko iyi nama ihuza umuryango w'ubumwe bw'Uburaya n'umuryango w'ubumwe bwa Afurika yunze ubumwe bitakitwara nk'uko twari tuzi. Example yari izwi cyane nicyo bitaga France Afrique cyane cyane yakunze kugaragara ku gihe cya Perezida François Mitterrand, aho wasangaga imeze nka misa hagati y'Abanyafurika bahura n'Abafaransa bakavuga, ariko ntihagire ikintu gikurikira. Mwaba mukeka ko hari ikintu cyahindutse? Reka dukomereze na Ambasaderi Ndagijimana agifite ijambo, kuko turaza kugaruka kuri Bwana Celestin Nsengiyumva mu kanya gakurikiraho. Urabibona ute uko Musa Faki abivuga? Waba ubyemera kuko hari ibintu byahindutse? Ijambo ni rya Bwana Ambasaderi. Murakoze. Musa Faki njyewe ubundi mbona ari umuntu urimanganya, iteka avuga amagambo ukabona asa n'ushaka gushimisha abantu bamwe na bamwe, nka Perezida Macron cyangwa Kagame n'abandi bamwe na bamwe. Iyo Macron yavuze ikintu muzitonde muri mu manama mu Bufaransa burimo, Perezida wa Komisiyo ya Union Africaine nawe nibyo avuga. Ariko rero hari aho yavugishije ukuri kandi nta kundi yabigenza. Ni Umunyafurika, buriya afite influence, niwe we influence na ntuza na diplomasi y'Ubufaransa muri Chad muri iki gihe. Niwe rwose. Ariko hari ikintu nanone tutagomba kwibagiza. Babishaka batabishaka, Abanyaburayi bagomba guhindura imyifatire n'uburyo babona Afurika. Buriya hari ibintu byinshi byahindutse, biri guhinduka kandi bizakomeza guhinduka vuba vuba. Natanga urugero rwo muri Mali. Buriya Mali ni urugero rwiza. Centrafrica nubwo hari abamerceneri baturutse mu Rwanda bafashe igihugu, ariko byagaragaje ko hari n'Abarusi. Muri Mali hari Abarusi. Muri Kongo Kinshasa hari Abashinwa, nubwo hari Abanyekongo batabashaka ariko barahari. Muri Afurika henshi Ubushinwa bwatangiye kwinjira muri ekonomi y'ibihugu byacu no gukorana nabyo. Ni ukuvuga ko rero kera wenda Abanyamerika n'Abanyaburayi ntabwo babyitagaho. Baravuga ngo bariya ngo niba abandi twakoronije ntacyo ntibashobora guhindura. Mbese n'abayobozi bo muri Afurika benshi bari ingaruzwa muheto, ariko ibintu birahinduka. Ni ukuvuga ko rero Abanyaburayi bageze aho bavuga bati tugomba guhindura natwe imyifatire. Nitutabikora bari Abanyafurika bazajya aho bashatse kandi batangiye kubikora. Nkeka ko ariyo mpamvu ya mbere wabonye na disikuru yarahindutse, n'amagambo bakoresheje inama itangira siyo bakoresheje irangira. Wumvaga hari amagambo bahinduyeho kuvuga ngo tuzabafasha. Inama yarangiye bavuga ngo tuzafatanya. Narabyumvise rwose, byaramfashe, ntibyantangaje kuko niho bigeze. Hari indirimbo nakundaga bajya bavuga ngo Kigali ni amahanga, ibintu byarahindutse. Afurika nayo rero yabaye amahanga, ibintu byarahindutse.
ikibazo ni uko tugifite abayobozi bamwe na bamwe bategetsi babicanyi b'igitugu batifuza kugenda kuri demokarasi. Ikindi nabonye muri dokima, ubundi abanyafurika ntabwo bakunda ko muri za dokima nk'izi basinye hajyamo ibintu by'uburenganzira bwa muntu, bwa bonne gouvernance, ni ukuvuga imitegekere myiza, ibintu bya sécurité. Ubu noneho byanditsemo mu magambo inyuguti z'umukara ku rupapuro rwera. Ni ukuvuga ko hariya baranegosiye, buriya ntabwo ari ibintu ntabwo ari communique yateguriye mu biro ahantu hamwe tutazi ngo baze ngo ni musinye. Izo panel, izo groupe bashyizeho buriya bagiye impaka. Mu mpaka nk'izo rero nongere nanone mbigarukeho, perezida wacu ntashobora kujya mu mpaka nk'izo ngizo ngo ntabwo abona icyo avuga kuko ntabwo ari speciality ye. Keretse abwiye ba minisitiri be n'abandi bati abari mwe mu bijyamo njyewe ngiye kwibonanira n'abariya bamfasha gutera Kongo, abo ncuruzaho amabuye se y'agaciro n'ibindi nk'ibyo. Kandi n'ubundi buriya nibyo yari yigiriyemo, yari yigaragaje arangije aragenda ajya kuba Kagame utereta n'abantu ashatse n'ibigo ashatse na guverinoma ashatse, ibindi abisiga inyuma, asiga abari bamuherekeje. Ariko rero bashobora kuba bafite n'ibindi bibazo tutazi. Mu nama nka ziriya hari ubwo abayobozi b'ibihugu babwira abandi amagambo akomeye, nko mu karere bakaba bamuhamagara bati Paul rero ibintu urimo bihagarike. Ntabwo abayobozi abashefu d'etat burya babwirana ibintu bikomeye. Nigeze kwiyumvira Perezida Bongo abwira Perezida Habyarimana ati iriya proje yawe yihagarike ntabwo tuzayigushyikiramo. Ariko perezida wacu nawe yaranze icyo gihe. Celestine ashobora kuba byibuka n'igihe cy'amatora ya secrétaire général wungirije wa OUA Nsanzimana. Icyo gihe Bongo yari yamubwiye rwose ngo namuvaneho, ngo arashaka ko hajyaho umunyekongo w'ibrasi. Ku mpamvu ze yari afite icyo gihe rero atangiye kwegera Sassou Nguesso ku buryo bwabo. burya yari yasibuye Perezida Habyarimana aranga, aramubwira atoya ati wambwiye ko uzashyigikira, none ku munota wa nyuma ngo nimvaneho kandidature ye. Ariko wabonaga nyine icyo gihe umwuka ntabwo wari umeze neza, byari bishyushye. Yo chef d'etat kandi rero hari n'abandi ba perezida bo muri Afurika yo hagati. Iyo bari hagati yabo rero n'abambasaderi babo wenda babafasha kunota cyangwa babagira inama, hari ubwo bavuga amagambo akomeye. Perezida Kagame rero buriya hari Buruseli ashobora kuba yarahabwiriwe amagambo akomeye, kuko n'abanyekongo bari bahari nubwo Perezida Tshisekedi ataje, ariko hari delegation. Nubwo batatubwiye ibyo perezida nako premier ministre wa Ethiopia yaba yaravuze, ariko ndakeka yari ahari. Kandi rero u Rwanda rwivanze muri iriya ntambara ya Tigray. Nubwo batatubwira bati abanyafurika bene ntibishimiye imyifatire ya Musa Faki, ariko nabo bashobora kuba baramubwiye bati uhitonde, wivanze muri politiki ya Ethiopia. Ashaka ko ngo siège yimukira i Kigali, ibintu nk'ibyo. Ibyo byose rero burya inama nka ziriya bibamo. Icyakora ko umuntu yakwishima ko muri rusange abayobozi ba Afurika n'ab'i Buraya hari ibyo bashatse kugeraho. Icyo tugomba kuzababaza mu minsi itaha, twebwe twakurikiye nama, nuko tuzababwira tutese kuki mutubeshya. Muravuga ibyerekeye uburenganzira bw'ikiremwamuntu, muravuga ibyerekeye security, muravuga ibyerekeye amahoro mu gihugu, muravuga ibyerekeye trararara. Ni kuki ibibera mu Rwanda mutabivuga mu ruhame ngo bimenyekane? Batubwira bati turabivuga ariko ntidushaka kubisakuza, tugiye gutangira kubatega amatwi. Twebwe niko kazi kacu, tugomba gutangira kujya tubibabwira ubwo babyiyemeje nk'abanyaburayi, tugomba natwe kubabwira rero icyo dutekereza. Murakoze cyane. Ubwo ni akazi k'aba intellectuel niko bakwiye gukora,
iyo niyo suivi izaba muri iriya nama ibyagiye biyivamo mu ba mugani twari dukwiye kugira umwanya wo kubikurikirana tukabishyuza. Tugomba gukora ikintu cyo kwishyuza ibyo bemeje. Bwana Celestin Nsengiyumva, nawe hari icyo wari ugiye kutubwira kuri iki kibazo cy'uko inama yagenze, ese uremeranywa na Musa Faki koko yagenze nk'uko yagenze neza kurusha uko byabaga mbere, dore ko yari inama ya gatandatu y'ibi bice uko ari bibiri, byaba byaragenze kurushaho uko byari bimeze? Bwana Celestin Nsengiyumva. Nakwemeza nanjye ko byagenze neza, kubera ko icyo nakubwira ni uko inama nka ziriya zibaye haba hari ordre du jour. Ordre du jour iyo yakurikijwe uko yari yateguwe ushobora kwemeza ko inama yagenze neza. Ikindi ni uko hari ikintu gishya bashyizemo mu myanzuro y'iriya nama, ni uko nk'uriya ambasaderi yakubwiraga ku byerekeye droit de l'homme, hari uruhare bageneye ibyo bita ngo ni les organisations de la société civile. Ni ukuvuga ko société civile bayihaye uburenganzira et les moyens financiers zo kujya babaza za guverinoma bavuga bati se porogaramu iyi n'iyi ko murimo kuyikora uko itari yagenwe, ibintu nk'ibyo. Ubundi guverinoma ntabwo zikunda kuvugirwamo n'abantu bo muri société civile, ariko ubu ngubu muri iriya nama noneho hari uruhare rwihariye bahaye za organisation za société civile. Ikindi nashaka kugira ngo wenda twibukiranye ni uko burya le colonialisme yashyizeho ikintu kidashobora gusubira inyuma muri Afurika. Uzi ko Afurika yaravogerewe, baragenda bayigabanyamo ibice, dufite ibihugu 54. Okay, 54 ni ibihugu byinshi cyane, ariko burya byari bigamije ko nubwo baduhaye independence bose, nta gihugu na kimwe gishobora kuvuga ko cyarabaye independent kihagije batari kumwe. Ni ukuvuga rero bene ziriya nama zose, nta iriya nama ya hagati ya Union Africaine na EU n'izindi entité économique zikomeye zo ku isi zifitanye umubano nk'uriya wa African Union na EU. Nakubwira par exemple nka hari igihe igihugu nka Japan gikora, hari inama yitwa ngo ni conférence internationale sur la coopération au développement en Afrique, non, la conférence de Tokyo sur le développement de l'Afrique, yitwa TICAD. Ubuhinde nabwo bujya buhamagara abanyafurika bose ngo baze babona. Ubuhinde n'Uburusiya n'Abashinwa, rero urabizi by'Abashinwa. Ikindi nakubwira ni uko par exemple urugero Amerika, leta y'igihugu cyacu kiducumbikiye, ifite ambassadeur représentant permanent auprès de l'Union africaine. En plus ya ambassadeur hariya muri Ethiopia. Ukira Celestin, kubadukurikiye hariho nk'abantu badukurikiye batumva agaciro ka Afurika muri iyi si duturanye, karaturuka hehe cyane ubu karimo kugaragara muri no minsi? Karaturuka muri ressources naturelles Afurika ifite. Afurika ifite umutungo kamere utaboneka ahandi ku isi, cyangwa se uboneka ahandi ku isi ariko ari mukeya. Ikindi ni uko umutungo kamere Afurika ifite, hagize un bloc iwiharira, tuvuge nka le bloc y'Iburayi iwihariye, Abashinwa ntibabyemera, bavuga bati muduheho natwe. Abahinde nabo ntibabyemera, Abanyamerika ntibabyemera, Abanyaburayi nabo ntibabyemera. Ni ukuvuga ko ubu Afurika imeze nk'umukobwa mwiza urimo ugendererwa n'abasore benshi banyuranye. Afurika ifite agaciro ubu ngubu kagaragara kubera umutungo kamere urimo ibintu nka iriya coltan, urimo ubutare nka buriya byitwa cobalt, hariho ubundi butare busigaye nabwo bugezweho byitwa ngo ni les terres rares. Voilà, les terres rares. Ibyo bintu byose bituma Afurika imera nk'uriya mukobwa nakubwiraga, abasore bose bumva kuba bashaka kujya bagenderanaho. Icyo kintu abanyafurika nifuza ko bakwiye kukimenya, kugira ngo barebe ukuntu bakibyaza umusaruro ku nyungu z'abatuye Afurika, kubera ko
izi za bloc zose zigenda zikururwa muri Afurika na intere zabo, inyungu zabo. Ni ngombwa ko n'inyungu za Afurika zubahirizwa. Nicyo nagira ngo nongere ku byo ambasaderi yavuze. Hari akantu nagira ngo nongereho, yego ajyanye n'ibyo umuvandimwe avuze. Bafite ubushake, ndavuga abanyaburayi barabigaragaje, bwo kuza gucukumbura n'ibitaraboneka mu kuzimu kwa Afurika. Ariko hari ikindi gikomeye ahazaza ejo, ni umubare w'abaturage ba Afurika. Abanyafurika mu myaka mike bazaba bakubye Buraya inshuro nka 20 ahari. Nyumva abantu iyo babaye benshi rero baba ari abakiriya. Ni ukuvuga ko Abanyaburaya, Abanyamerika, Abashinwa, Abahindi n'abandi, Abanyafurika bazahinduka abakonsomateri. Icyambere bazajya babaha uburyo bwo gucukura iyo mitungo nyine y'umwihariko Afurika ifite, bayibyazemwo ibyo bazakora, bazafaburika, noneho twe muri Afurika tubigurira. Ahubwo Abanyafurika nabo bari bakwiye kureba ukuntu bataba abakonsomateri gusa. Uwo mutungo dufite mu butaka bwacu, wenda twe ntituzaba tukiriho dutangiye gukora, ariko abana bacu n'abuzukuru n'abazaza kera bakamenya ko ubwo butaka ari ubwabo, ko n'uwo mutungo ari uwabo, nabo bagatangira ku exploiter. Ujye Buraya, ntuza coltan ntigigende uko yakabaye, diamant ntigende uko yakabaye, zahabu ntigende uko yakabaye, kasigereti nuko, nabo bakajya bayitransforma. Afurika rero ifite uwo mutungo, ariko n'umubare w'abaturage ba Afurika utuma Abanyaburaya bareba kure, bagacana ku maso bati hariya hantu tuzahacuruza ibyacu byo tuzajya dufabrika, tuzajya tubicuruza kuri bariya Abanyafurika. Murakoze cyane. Mwigeze kuvuga ikibazo cya Mali, muyigitangaho urugero, nagira ngo tugaruka kuri kiriya kibazo cya Mali. Ejo bundi twahabonye coup d'etat, ndetse iruhande rwaho nabo muri Burkina Faso yarahabaye, ndetse no muri Guinea yarahabaye, ko yenda itararangiye. Turabona Afurika yakonejwe n'Abafaransa, kandi Ubufaransa burimo kusa nk'aho burimo gufasha muri iki kibazo cyerekeye ibyihebe bishingiye ku idini ya Kisilamu. Turabona ko iyi Afurika ntabwo yumvikana n'Ubufaransa. Izi coup d'etat zirimo gukorwa muri ibi bihugu, igitangaje ubona abaturage bazishyigikiye, mu gihe twavuga ko Afurika yavuye muri wa murongo gukorerwamo coup d'etat, ariko abaturage barasa nk'aho bashyigikiye izi coup d'etat zirimo kuba muri ibyo bihugu. Ugasanga ndetse bashyigikira abo bategetsi bashyashya, bagakora imyigaragambyo yo kubashyigikira, bavuga bati icyo mwakoze natwe twifuza kugikora, nimuvana Abafaransa mu bihugu byacu. Nagira ngo rero mbabaze mwe mukurikira ibyerekeye imibanire y'ibihugu na politiki internationale, ese Abanyafurika barimo gukora coup d'etat bavuga bati ntabwo ibyo mushaka kuduteka ntitubishaka, baba bari mu murongo mwiza wa Afurika iyo tuvuga nyine mwashaka ko yakumva uruhare rwayo mu ko yahindura ibiri munsi y'ubutaka bwayo kugira ngo yihagarareho? Muratekereza ko aba basore b'Abanyafurika b'abasirikare bakora coup d'etat basubiza ikibazo cy'abaturage babo koko? Ese mwahamya ko imyumvire yabo tuyigeranyije nuko Abafaransa bashaka kubashyiramo influence yaba kuko yagarariye imyumvire y'abaturage bose? Niko abaturage b'Abanyafurika bifuza? Mwamubibona gute? Reka dore kuri ambasaderi utari waretse, kuko wari umaze kuvuga ibyerekeye guhindura ibi bikorwa byaturuka mu butaka bwacu. Nagira ngo byumvikanyeho n'icyo kibazo, ucyumva ute bwana ambasaderi? Ngewe usanzwe nshyigikira demokarasi, nshyigikira abayobozi batowe na rubanda, ariko hari n'ubwo bigeraho bakifata nabi. Urugero natanga ni nk'urwo muri Guinea. Muri Guinea perezida yaratowe, ni umuntu wari umaze imyaka myinshi aharanira demokarasi mu gihugu cye cya Guinea ku gihe cya Sékou Touré. Uriya mugabo yari mu barwanyaga Sékou Touré ari mu Bufaransa.
kugeza aho atahiye arakomeza ararwana inkundura ikomeye cyane aza gutora ariko amaze kugeraho yitwaye nk'uwo yarwanyaga nk'abo yagiye arwanya icyo gihe rero waba umusirikare waba umusivili uba uri dictateur bitangiye guhindura itegeko nshinga nka kuri iwacu babigenje muri 2017 bitangiye gufunga abantu ugatangira gukoresha amagambo y'agasuzuguro tukabanyamakuru abenegihugu tukabayobozi b'ibihugu by'amahanga burya ntukiri umudemokrate muri Gine rero ngewe ntabwo bizantangaje ahubwo rwose navuga ko nabaye nk'uwishima kuko Gine ni igihugu mfitemo abantu b'inshuti benshi ni igihugu nkunda numvaga bibabaje kubona umuntu wagombye kuba urugero intangarugero mu gihugu cya Sekuture akora ibyo yarasigaye akora byari bibabaje ibyakurikiyeho ntabwo ngiye kubivugaho cyane ibyo ari byo byose byaremewe reka ngaruke kuri Mali kuri Mali ngewe hari ikintu iriya ntambara yo mu majyaruguru ya Mali itangira hari ikintu nabonye ndanakivuga icyo gihe ikosa abafaransa bakoze kandi nabo narabibabwiye rwose ikosa abafaransa bakoze rijya kumera nk'iryo bakoze mu Rwanda buvuga bati turaje turahuruye tuje kubafasha kurwanya bariya abateroriste okay nibyo koko mwibuke ko abateroriste bari hafi gufatana Bamako baramanukaga bigaragara ko nibakomeza bazafata igihugu cyose nanone abafaransa bafite responsabilité kuko bari mu bavanyeho ubutegetsi bwa Gaddafi noneho batuma intwaro zikwira mu karere kose ikosa rero mvuga bakoze byakomeje no kubakurikirana burya abamariye baracecekaga ariko bafite ku mutima ko abafaransa batabakoreye ibyo babasezeranyije nuko bageze ruguru barahagarara abasirikare ba Mali baravuga bati se ko duhagaze turahagarara kandi umwanzi ari hariya ariwe twashakaga guhagarika burundu kugira ngo intambara irangire abafaransa bati oya ntabwo tugomba kurenga aha ngaha kuko abatuareg nabo mugomba kubaha ubushobozi bwo kuba mwazaganira kugira ngo mufatanye ubutegetsi ariko ntibamenye ko wa undi uri mu ishyamba we nanjye mu ishyamba muri desert utera igihugu cye we ntabwo afite iyo gahunda icyo ashaka ni ugukomeza intambara afite ibihugu bimuri inyuma bimufasha Mali irafashwa n'Ubufaransa gusa Ubufaransa bukanga kubaha intwaro zatuma batsinda intambara barwanya nyine les terroristes sivuze ko abatuarega ari bo ba terroristes oya ariko na urebye byarivanze burya rero abantu bo muri Mali benshi no mu bategetsi nuriya Ibeka nawe ntabwo burya yari yarabyishimiye nuko ari umuntu wari umenyereye diplomasi cyane agaceceka agakomeza kuyigenza buhoro ariko mu basirikare ho nababwira ko batari baremeye icyo cyemezo aho baboneye rero bigiye kujya ndabaga kandi na diplomasi y'Ubufaransa itangiye kujya ititwara neza minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'iki gihugu ndashaka kuvuga monsieur Jean-Yves Le Drian akavuga amagambo akakaye na mbere ya kudeta burya havuzwe amagambo menshi cyane Perezida Macron yavuga ijambo ukabona asa n'ubagendera hejuru ko mbese badafite Ubufaransa ntacyo bakwishoborera ibintu nk'ibyo burya bigeraho bikagera mu gutwi kw'abasore mu matwi y'abasore b'abasirikare bakavuga bati ariko ibi ni ibiki koko tugiye guhinduka ingaruzwa muheto zabariya biriya ruguru bashaka gufata igihugu ariko n'abafaransa ntibatworoheye kandi rero amwe muri bariya bakoze kudeta numvise ko bashobora kuba barize muri Rusiya ni abasore bafite za diplome nk'izo ba Macron bafite ntabwo ari ukuvuga ngo nuko ari abasirikare nabo barize bazi ubwenge kandi bafite n'ubushobozi bwo kuyobora bati reka duhindure ubutegetsi ntawe bigeze barasa ntabwo bakoze kudeta imena amaraso
abaturage rero bati okay perezida wacu ibeka yaramaze gusaza n'abagiye ku ruhande turebe ko bari abasore bakora nk'ivya Rawlings muri Ghana kuko burya muri Ghana dusubiye inyuma gato Rawlings we agikora coup d'etat yisha abantu benshi yarabarashe pe ariko ava ku butegetsi aza kugaruka aho agarukiye niwe wazanye demokarasi biriya biri kubera muri Ghana byazanywe n'umusirikare witwa Jerry Rawlings umusirikare rero si ukuvuga ko ari mubi ko adashobora kugendera kuri demokarasi ibyo muri Burkina Faso sinabikurikiye neza ariko nabyo bijya kubakira ku ntambara y'abari abateroriste ziriya movement z'iterabwoba nabo nicyo cyatumye bafata ubutegetsi bavuga bati aba basivile ntabwo bari gucunga umutekano w'igihugu cyacu bihagije barishinga abafaransa ibiki n'ibiki reka dufate ubutegetsi noneho twicare niba tugomba kuganira na bariya tuganire niba kandi tugomba kubatsinsura tukabirukana intambara ikarangira nabyo tubikore niyo mpamvu bahise muri Mali babwira abarusi bati nimuze mudufashe abafaransa baze kudufasha gutsinda intambara mwebwe mwadufasha kugira ngo nibura duhagarike bariya abantu kuko amagambo perezida w'Ubufaransa na minisitiri w'ububanyi n'amahanga bari bavuze ntabwo yari yubatse neza hari harimo ikintu kimeze nk'agasuzuguro diplomasi ya hano urebye ku bihugu bya Afurika sinzi uko babigenza ariko kubona batoranya nk'igihugu nk'u Rwanda mu karere k'iwacu akaba aricyo bashyira kuri piedestal bashyira kuri table d'honneur agatangira gusuzugura abanyekongo agatangira gusuzugura n'abandi biriya bizica diplomasi y'Ubufaransa muri kariya karere ariko tubirebye duhereye muri Afurika iyi fenomene iri kuba yo kureba hirya bakareba hino bakareba iburyo bakareba ibumoso abanyafurika ngira ngo bumvise ko batangiye kugira agaciro mu ruhande rw'ububanyi n'amahanga bagomba kubikoresha nta kundi byagenda Afurika ikicuruza igacuruza ubushobozi ifite kwicuruza sinshaka kuvuga kwigira si uburaya mvuga ndavuga kumenya agaciro kayo agaciro kayo kugira ngo yubahike maze rero muvandimwe Senga na muvandimwe Celestine turi kumwe ngewe ngombye kugenda kuko mfite indi nshingano ubu ngubu rwose ahubwo narengejeho iminota 2 mumbabarire tuzakomeza ikiganiro mpari ubutaha ariko mwebwe mwakomeza kuko mfite izindi nshingano urakoze cyane rwose turagushimiye kandi tuzi neza ko wari ufite izindi nshingano ndagira ngo igice gisigaye gito Nsengiyumva araza kumfasha ni utubazo nka 2 ahasigaye rwose mukomeze muryoherwe mu nama mugiyemo kandi turagushimiye uyu muganda uhaye abanyarwanda murakoze cyane nimwe mukoze kandi mugire weekend nziza merci beaucoup bwana Celestine rero reka tugaruke kuri iki kibazo cy'aba basore ndabita abasore cy'aba abasirikare bakora za coup d'etat ndetse tugifatanye n'icyo ambasaderi yaravuze cyo kubona ibiya bihugu bihita bihamagara abarusiya abafaransa bakunze kwita ngo ni abacanshuro ibyo ntabwo mbizi niba kuko ari abacanshuro ariko ni abantu bitwara gisirikari baba bafite ubushobozi bwa gisirikari sinzi niba baza mu izina ry'Uburusiya cyangwa se niba baza ari ba Wagner nk'uko babita ibyo ari byose hari ikibazo biriya bihugu bihita bibonera igisubizo ni ukuvuga bihita bihamagara abarusiya ese urabona abarusiya bazasimbura Ubufaransa mu byerekeye guhashya ibyo byihe abateroriste b'abayisilamu bakoresha idini ya kisilamu urabona bizagira ubwo rwose abarusiya babirukana cyangwa se abanyafurika baragira ngo batinze uwo mukino babe wenda babona ubushobozi ubibona ute uko ubona ibintu bimeze muri kino gihe Senga yewe mfite impungenge kubera ko ibihugu byinshi byacu bya Afurika ce sont des pays artificiels ntabwo twavuga ko ari ibihugu twakwita nation
Ubufaransa c'est un état nation, Amerika ni état nation, hari ikintu twakwita cohesion nationale, kwegerana bakumva ko bafatanije ubwene gihugu n'igihugu cyose. Afurika yose ko bimeze nk'ahariya muri Mali, uzi ko le sud du Mali n'abirabura, bariya baba jihadiste n'abatuareg. Ce sont des populations blanche niko babita, bameze nk'abazungu. Wendi babita muri de répartition bavuga ko hari noir blanc, en fait bari muri population blanche n'abazungu. Burya rero igituma bariya abatuareg bashaka gufata la plus grande partie du Mali nuko n'abanomade bagendera ku ngamiya n'amafarasi, ariko ko muri sud ari aborozi batirwa birukanka dans les airs, ahubwo bagenda bashaka ahantu hari ubwatsi n'amazi. Abantu bafite za mode de vie, imibereho yabo iratandukanye cyane, kuvuga rero ko ari bose arabene igihugu ba Mali ntabwo ari ibintu bibitse. Mais ibyo ngibyo byose ni heritage ya colonialisme. Colonialisme rero abakoloni babaza bari Ubufaransa, bari Ubwongereza, bari Portugal, muri Afrika nuko byari bimeze. Donc biriya bariya abasirikare barimo bagenda bakora ko ditariya muri Afrika y'Ouest, nge mbona ari ingaruka z'ikintu bita pourrissement. Ni ukuvuga ko hari igihe leta igeraho ikananirwa cyangwa igatinya gukora ibyo yagombye gukora, kubera ko gutinya amatsi ibihugu, kubera gutinya kugira abaturage barakaza, bikaba byababwiraho nuko nge nakumva ikintu cyatumye bariya abasirikare bo muri Mali barakara, kubera ko ntabwo bayoboye ko mu myaka nk'icumi, hafi 10 ishize, igihugu cyari kiyobowe na uriya mugabo wari umujenerali witwaga Amani Touré. Abatuareg bari bagiye gufata Mali yose. Byabaye ngombwa ko Abafaransa b'intervenir une intervention musclée. En fait bazanye ubwato bw'Abafaransa bwitwa Jeanne d'Arc, babuzana Dakar muri Senegal. Noneho abasirikare n'amajipe mitrailleuse n'iki byose bavamo bajya gutabara muri Mali, kuko hari hakenewe une opération terrestre. Rero sinzi ikintu cyatumye barakaranya, kubera ko iyo Abafaransa bakubwira ko iyo batenterevena kiriya gihugu ngubu ntabwo ubu kiba gifitwe n'abatuareg bose, kiba gifitwe n'abajihadiste. Ubanza bararakajwe n'amagambo asesereza yavuzwe n'Abafaransa. Abayobozi b'Ubufaransa bavuga amagambo asesereza, birababaza. Nge nuko mbibona. Mais nyirabayazana wabyo ni colonialisme, kuntu bagiye bashyiraho ibihugu bakurikije seulement les intérêts économiques de la métropole, donc intérêts économiques z'amatsi bihugu, batitaye kuri les communautés culturelles zari zihari. Hariya muri Mali hari une très grande communauté culturelle y'Ababambara. C'était un empire, mais bakabazanamo n'abatuareg, byari kuvanga nk'amata n'amasaka n'amasakaramentu bamugana babandi. Donc zira byose ni les vestiges za colonialisme. Na biriya by'iwacu byo kuntu par exemple Abafaransa basigaye bacuditse na Perezida Kagame wacu, ni interesa ntabwo ari za interesa z'Abanyafurika, ntabwo ari za interesa z'Abanyafurika. Ni ukuvuga rero ko nka biriya twahoze tuvuga, biriya nama yabaye Bruxelles ya EU na African Union, hari ibihugu bigeraho bigaca inyuma bikajya kugira umwumvikane wihariye n'amatsi ibihugu, bigatuma bikwamisha l'élan Abanyafurika bafite yo kugenda ari en front uni imbere y'abazungu, kubera ko bafashe nk'umuyobozi kana, umuyobozi Senga, bakareba ibyo bamuha, bamukinga mu maso, agakora igikorwa cya umuntu yakwita ko asa n'uwagambaniye
abandi kubera ko aba yashatse kugirana umubano wihariye we wenyine kandi wibanga na mpatse ibihugu yaba Ubwongereza yaba Ubufaransa yaba Ububiligi yaba Amerika. En fait ikibazo kiri iwacu muri Afurika, ikibazo nuko tugomba gufatanya nta bintu duhishe abandi. Buriya sinemeza ko nk'ibi turimo tuvuga uwabibaza President Kagame akavuga ati batubwira amasezerano yose nta kintu duhishe ku byerekeza ya operation ugenda ukora hirya no hino muri Afurika, kandi tuzi ko u Rwanda rudafite les moyens budgétaires zo kohereza abasirikare muri za operation nka ziriya. Ni ukuvuga ko hari utanga les moyens. Izo moyens urazizi ni moyens logistiques, izo moyens urazizi ni les vifs. Izo bon ibyo bintu byose leta y'u Rwanda amafaranga ntiyayabona, turabizi. Yabuze n'amafaranga yo guhemba abarimu, ntabwo yabona amafaranga yo kohereza guhemba abarimu, kubaka amashuri, kubaka amavuriro, imiti. Ayo mafaranga mu Rwanda ntayahari, ariko hakaboneka ayo kujyana abasirikare muri za Mozambique. Ariya mafaranga afite ahandi ava kandi ntabwo ari transparent. Ntabwo tuzi umubare, ntabwo tuzi les termes de contrat. Ibyo bintu bituma kuvuga ngo turi Afurika yunze ubumwe ari icyuka. Ntabwo ifo ko twunga ubumwe tukajyana, ntagire abaca inyuma ngo bagirane amasezerano yihariye n'abatsibihugu. Nuko nicyo nakubwira kuri icyo kibazo. Biriya byakudita nyine biterwa na repurisima ziba zarabaye mu gihugu, bigatuma abasirikare barakara bagafata ubutegetsi. Uzi ko repurisima zikunda kuba nk'iyo par exemple na guverinoma zatowe, iyo zihaye nko guhindura constitution. Iyo mu Rwanda twihaye gushaka ibiseke tujya gusaba ko Kagame agumaho, biriya nabyo ni nka kudeta, ko ni ibintu byo gufata ubutegetsi bitanyuze mu mucyo. Nicyo nakubwira kuri iki kibazo. Dusoza rero nagira ngo numve icyo uvuga ni ibintu bijya kurebana n'ibyo rwose urangirijeho. Mu kiganiro cyitwa Le Débat Africain, Alain Foka agira kuri RFI yaganiriye n'abantu b'abentellectuels bo muri Mali justement ku kibazo nka kiriya. Noneho baza kugera ku kibazo cyitwa demokarasi. Bakigezeho umwe muri abo baganiraga aramubwira ati demokarasi Afurika imazemo imyaka 30 ntabwo ihagije kugira ngo Afurika ibe yakwinjira mu murongo wa demokarasi. Ati Afurika imaze imyaka 30 mu matora, ati nayo tuba tuzi ikizavamo mbere. Ati ntabwo bavuga ko imyaka 30 ari imyaka ya demokarasi, ni imyaka 30 y'amatora. Ati ndetse reka nkubwire, ati kugira ngo umve ko demokarasi iruhije, ati reba ibihugu byayidutanze, ufate nk'urugero nka Amerika. Ati ejo bundi twabonye umuperezida wayo ashaka gukora kudeta. Ati umuperezida wa Amerika yashatse gukora kudeta, ni ukuvuga ko yibagiwe demokarasi. Ati rero demokarasi ni processus imfata igihe. Ati ariko nkaba ntekereza ko abanyafurika twebwe twari dukwiye guhindura ingendo muri demokarasi. Iriya demokarasi ntabwo ari prêt-à-porter. Demokarasi baduhaye yavuye mu Bwongereza, yavuye mu Bufaransa, iva muri Amerika, ntabwo necessairement ari demokarasi y'abanyafurika bakwambara ngo bayiberwemo. Ati tugomba gushakashaka demokarasi yacu ya kinyafurika ishingiye ku mibereho yacu, nk'uko wari umaze kubivuga, imibereho y'abakurambere bacu, tugasubira inyuma tukareba uko abakurambere bacu bayoboye ibihugu byacu, ko babanye, byatubera intandaro ya demokarasi. Nagira ngo ubaze niba waba wemera umwana uwo ni umuntu w'umuhanga cyane, nibagiwe izina rye ariko nzarishaka. Gusa ibitekerezo bye byaranshimishije ku buryo numvise byatuma abantu babishingiraho kugira ngo twongere dusubize inyuma imitekerereze yacu. Ese waba nawe ubyemera bwana Nsengiyumva? Uriya turemeranyaho bimwe, ariko ntabwo twemeranya kuri byose, kubera ko
nyine ariko rero nyine ni ngombwa ko twongera tukareba uko ibihugu byacu byari biyobowe mbere y'umwaduko w'abazungu. Ariko rero biravuga ko tumaze imyaka 30 muri dans les élections tuzi ikizavamo. Hari une solution iri umuntu yayibona muri ibintu bita decentralisation. Ni ukuvuga dufashe nka Mali, tugomba kuorganiza abatuareg d'abord abatuareg n'abanomade. Abanomade ubashyiramo amatora kubera ko gutora ifo qu'il y ait un bureau électoral baca bagiye bataraho ngaho. Kwa dukurikiye hari abatazi nomade n'abantu ubundi bahora bimuka bataremye aho batura. Ni ukuvuga rero ko amatora meza byaba ari nko gukora amatora muba bambara, hanyuma ugakoresha andi matora muba chere dogo, ukongera ugakoresha andi matora chere tout couleur, chere peul, chere tuareg. Noneho ugashaka ukuntu uza kubiteranyiriza hejuru hari aho kugira ngo uvuge ko ari suffrage universel y'abantu bose harimo n'abanomade baba batitaye no kuri ayo matora. Reba nk'iwacu burya la démocratie électorale iwacu ntabwo bishobora gutungana kubera ko la majorité automatique y'abahutu kubera ko ari bo benshi, abatutsi ntabwo bashobora kuyemera. Niyo babyemera kubera ko ari ukundi wabigenza. Naho buriya rero ni ukuvuga ko tugiye gushaka nka icyo twakwita une démocratie représentative ituma nubwo Senga yabatsinze amatora abo bari bahanganye nabo bakomeza kugendana nawe aho kugira ngo basigare au bord de la route. No kuvuga ko tugomba gushaka une formule yatuma abatsinzwe nabo bagira une participation au pouvoir proportionnelle à leur score électoral aho kugira ngo basigare au bord de la route abandi bikomereza. No kuvuga narifashe nk'urugero iwacu mu Rwanda cyangwa i Burundi. Hari nigize kubyandika nabyanditse mu gitabo kimwe mu bitabo byanjye, nifuza ko tugira ibintu nakwita ngo ni démocratie pondérée. Mfatiye ku rugero rw'igihugu cya Liban, le Liban. Muri Liban hari différentes communautés ariko bazi ko umuperezida wabo agomba kuba un chrétien maronite, bakaba bazi ko premier ministre azaba ari umusulman sunnite. Hari n'izindi communautés bakagenda baziha nabo une partie du pouvoir kugira ngo bose bumve ko bari kumwe, bari dans la même gouvernance, aho kugira ngo hagira bumva ko batsinzwe bagasigara pembeni abandi babikoze. Urundi rugero natanze muri kino gitabo ni nk'urugero rwa les organisations internationales ziba Addis Abeba. Iyo abakuru b'ibihugu batoye un secrétaire, le président de la commission de l'Union africaine francophone, le secrétaire général de l'ONU anoma le secrétaire exécutif wa commission économique pour l'Afrique anglophone. Noneho bigatanga un équilibre, abantu bose bakumva bafite ijambo muri iyo gouvernance politique économique du continent. Donc solution irahari, ariko rero ifo ko icyambere na mbere kigomba kudufasha kubona kugera kuri izo solution kuri iyo miti ni ukwemera le dialogue, kwicarana kugira ngo dufatane mu ngufu. Voilà, donc abantu bakemera bakicarana bakabyumvikanaho noneho bakabishyira mu ngiro. Nicyo nakubwira kuri iyo problem. Urakoze. Dusoza nagira ngo dusoreze ku Rwanda nyine turebe uko n'ejo bundi muri ya nama barabivuze, Perezida Macron yabitinzeho cyane avuga ko ibihugu byari bikwiye gufata urugero ku Rwanda nabyo bigatanga abasirikare. Ese u Rwanda twarabivuze ndatekereza mu biganiro byashize, u Rwanda ruzakomeza rutanga abasirikare ahantu hose hazakenerwa intambara, cyangwa se abaturage barwo bari bakwiye gusaba ko byahagarara? Kuko abo basirikare bagenda ikigaragara nta nyungu bafitiye igihugu, kubera ko umusaruro bavamo
usibye bahagwa nyine nicyo kintu abanyarwanda hari babonamo letaje, ariko inyungu ibavamo mu mafaranga sinzi ko wari wayibona mu ngengo y'imari. Ikindi ni ukwerekana ko u Rwanda rwahindutse urutabazi uduhugu two muri Afurika, kuko basigaye banabyiratana bavuga ngo twebwe ngo turatabara hose. Ese ibi bintu dukomeze tubirekere aho ngaho, cyangwa se abaturage batereje bavuga ati ibi bintu ntabwo dukomeza kubishaka, twabyifatamo gute bwana Celestin Nsengiyumva dusoza rwose? Senga, nakubwira ko biriya bintu ngewe mbona bikwiye guhagarara. Impamvu ni uko muri Afurika hari ibihugu bifite imbaraga ziruta iz'u Rwanda. Biriya bihugu nibyo bikwiye kujya bitanga abasirikare bo gutabara aho rukomeye. L'Afrique du Sud, la Tanzanie, le Congo, le Nigeria. Ibintu byo gufata les petits pays comme le Rwanda ou le Burundi, n'u Burundi nabo butanga abasirikare benshi muri za opération de maintien de la paix, nuko ari des petits pays mpati bihugu aza akabadikta ibyo bagomba gukora, kubera ko ababwira ati nimutabikora natwe ntabwo bira tubakorera, bira mukora amakosa tukabakuvura, ntabwo tuzabikora. Donc bariya ni u Rwanda n'u Burundi ni insina ngufi. Igituma abamati bihugu bashyira imbere ziriya nsina ngufi nuko bazi ko biriya bihugu by'ibihanganye biri muri Afurika, l'Egypte, l'Algérie, le Maroc, l'Éthiopie, le Kenya, la Tanzanie, nuko bazi ko biriya bihugu bishobora kuvuga biti okay, turajya ariko natwe turashaka ko mukora ibi n'ibi. Mu Rwanda ni ukuntu bavuga mu Cyongereza ngo barabwira bati jump, akavuga ngo how high, ngo baze ati why, ngomba kuvuga ati how high. Arareshya ati kugira ngo simbuke, atabaje ati seti kubera iki ngomba kunega gusimbuka. Impamvu rero turayizi nuko hari ikintu babageneye mu ibanga, encore une fois, donc ibintu bitari transparent, biboneka muri za budget, n'est-ce pas? Ni ibintu bikwiye guhagarara, kubera ko nubwo bitaboneka muri budget, ikiboneka muri budget ni les ressources nationales budgétaires biriya bihugu byacu bitanga mu kubaforoma no kubohereza no kubatunga. No kubatunga wenda bitangwa na mpasi bihugu me kuba pas totalement. Twumvikane nta kuntu mpasi bihugu yakugenera budget izakuvura ibintu byose ku buryo igihugu kitagera. None se ejo bundi byagaragaye nko muri Mozambique, Cabo Delgado, byagaragaye ko Perezida Kagame yoheje bari abasirikari atari yabona amafaranga ya Total n'aya Macron. Donc hakoreshwa amafaranga y'u Rwanda. Nukuvuga ko muri icyo gihe habaye icyobo muri budget y'igihugu, ayo mafaranga ariko yakoze iki? Ibyo bintu surumva abanyarwanda byahana. Amafaranga yashobora gukora kuko kigaragara muri senga muri budget, amafaranga abarimo abafite icyo yagenewe, ariko mu Rwanda ntabwo ariko bikora. Nukuvuga ko ari amafaranga batanze yo kohereza abasirikare muri Mozambique batarabona ya Total, batarabona Macron, ari amafaranga hari icyo yagomba gukora kitakozwe. Naho ni wari ikibazo rero je numva bya bintu rwose bikwiye guhagarara. Noneho izo za opération de maintien de la paix zigahabwa ibihugu bifite imbaraga kandi bishobora kugira independence yo kuba bavuga bati turabanyafrika, les intérêts de l'Afrique nizi muri iyi opération. None se buriya les intérêts de l'Afrique muri Cabo Delgado nizi nazo bariya bavuga ngo n'abateroriste n'abasonde Mozambique. Nge numva par exemple n'urugero numva ko bariya abantu bavuga ko ari ibyihebe cyangwa ari abateroriste bo muri Cabo Delgado, numva ko leta ya Mozambique ikwiye kubatega amatwi ikabashyira hamwe bagashyikirana biranahoze nkubwira. Ntabwo ariko bashatse ko bigenda, kubera ko mpati ibihugu niyo yabyanze buriya, kuko buriya nka abantu bo muri Mozambique bo barabishaka, ariko mpati ibihugu bakabwira ati no, ibyo twasezeranye nibi, yaba mutabishoboye reka duhamagaze abagaragu bacu babatsembe. Ku buryo ziriya operation tutabiciye ku ruhande zirimo kwica abanyafurika. Ariya masasu ararasa abanyafurika barimo bavuga bati uyu mutungo wacu
ko ugenda mu buryo tutazi kuko hariya ngo hari za gisement de gaz zikomeye nini cyane tutari inaganaho no kuvuga rero ko ngewe ari nkanjye nasaba ko biba bintu bihagarara noneho u Rwanda rukabanza rukareba ce qu'il y a dedans aho kugira ngo mbere yo kugira ngo noneho ushake kugira ibyo rwerekana hanze ari bon abasirikare bacu bajya gutanga amahoro muri Mozambique iwacu amahoro arahari ahagije ku buryo basagurira Mozambique voilà donc iyo nuko nyumva icyo kibazo numva ko bikwiye guhagarara rwose complètement ahubwo noneho isi ya operation zikashyirwa mu maboko ya Union Africaine par exemple noneho Union Africaine kabari yagenda iti mwebwe Nigeria namwe Egypte hari ibihugu by'ibihanganye muri Afrika bishobora gutanga abasirikare kandi ntibikore ibikorwa bigayitse byo kubangamira inyungu z'abanyafrika. Yeah, that's my point of view. Urakoze cyane, urakoze bwana Celestin Nsengiyumva, reka ngushimire kuri uyu mwanya wageneye Bwakeye TV n'abanyarwanda bose. Dushimire umugenzi wacu Ambasaderi Jean-Marie Vianney Ndagijimana, tutarangiranye ikiganiro ko wakoze uruhare runini cyane. Dushimire nawe mwadukurikiye. Turatekereza ko ibiganiro tuzakomeza kubagezaho n'ibiganiro bigamije kumvisha abanyarwanda ko dufite uruhare rwacu, dufite uruhare mu bibazo bitureba. Ntabwo dukwiye kubiharira abo twita abayobozi, mu gihe tumaze kubona ko abayobozi bacu bafite inyungu zabo bashyira imbere kurusha inyungu z'abenegihugu. Ni ibyacu rero twebwe tugiremo uruhare, duhereye kuba abo twita abakanuye, ni ukuvuga abashobora kurebera abanyarwanda, barimo abagize barimo ubutegetsi, bari kubumva ko bakwiye kurebera abaturage, barimo abarimo muri za universite, barimo abakozi bakuru mu bigo binyuranye. Abantu bose basabwe kurebera abaturage kugira ngo ibibazo abaturage batabasha kugeza ku bategetsi ngo babihindure, baba ari bo babizamura, ndetse niba ngombwa bumvikane n'abo basirikare, kuko dutangiye kubona ko biriya bihugu byacu biri mu maboko y'abasirikare. Nabo ariko abasirikare bibuka ko ari abana b'ibihugu, bamenye ko niba ari umusirikare w'umunyarwanda yibuka ko ari umunyarwanda nawe kimwe n'abandi, amenye ko ibibazo azareka bigakomeza gushwanyaguza igihugu bizamugiraho ingaruka, byaba kuri we nk'umuntu, ariko byaba no ku muryango we ahagarariye. Ibyo rero turagira ngo dutumire bagenzi bacu b'abanyarwanda, turebe ukuntu dufatanya kugira ngo dushake ibisubizo by'ibibazo byacu, kandi turabishobora kuko turabibona. Ibibazo bigaragara, ibisubizo si byo bibura. Abantu bajya hamwe nk'uko mugenzi wacu bwana Celestin Nsengiyumva bivuze, ibintu byose bizarangirira mu kuganira. Tugire rero ahantu duhura tuganire, tutitana abanzi, bamwe ngo ni abanzi, abandi ngo ni abakunzi b'ubutegetsi. Ubwo butegetsi buri hariya kugira ngo bahagarare abanyarwanda bose. Turashaka rero ko butagira abanzi uruhande rumwe, rukagira abakunzi ku rundi, ugasanga rufite uruhare rwo kubateranya. Tumenye twese ko turi abana b'abanyarwanda. Nkaba rero ngira ngo dusoreze kuri iki cyifuzo rwose, dukorere hamwe, twige ibibazo byacu hamwe, kandi tuzi neza ko tuzabishobora, tuzabigeraho. Nitutegera abatujombera dusabwe kubareba, tukabakumira hakiri kare, tukaba twizeye ko tuzabigeraho. Reka rero ngushimire bwana Celestin Nsengiyumva, nk'uko narindanyije mbivuga. Nshimire mugenzi wacu Ambasaderi Jean-Marie Vianney Ndagijimana twari kumwe. Nshimire mwese mwakurikiye kino kiganiro n'abazagikurikira. Ahasigaye mbifurize mwese icyumweru cyiza, tuzakomeza ubutaha. Muramukeho, mwakoze. Thank you. Mwakoze cyane. Reka duhagarike. Icara hasi wiyumvire, wibuke ca kiyago cayo.